Bombo clap. Ubuse ko mwana yanjye ubuzima nzabushobora, umugabo udahaha yanahagahira we y'umuceri. Chérie, waramutse neza. Ngo chérie, ndetse umugabo udahaha ugiye kunyishisha inzara, uraza unyita chérie mu biro. Iminsi 3 yose twari tumaze tutarya, wajya no guhaha ugahahira wowe y'umuceri, warangiza ukaza unyita chérie. Chérie, wajya ushima nka duke uba wabonye koko. Abantu babuze n'utwo duke uvuga ngo ni irobo. Umva pato, ntunkangishe ubwo busa bwawe bw'ibiryo. Uzi ko nyiri n'iwacu naryaga nkasigira n'imbwa? Ugasigira n'imbwa? Ngaho uzasubireyo, dore niko n'ibyo wazisigiraga byarashize noneho. Umva rero wa mugabo we, ntugomeze kuntera umwaku muri iki gitondo, kuko urebye nabi nanakujidura. Ko namuzanye bavuga ngo arajidura, ntiwamuta nkigendera atazankubita. Chérie, reka mbe ngiye, turaza kubonana nimugoroba, si byo se? Ntushaka uhereye ubundi se waza kuzana iki? Shaka ngende mbe nkuhonze. Urabizi, nimugoroba ibyaraye bibaye, rengeye ku isante nsanga umugabo ari gukubita umugore we, ariko uwo mugore yari icyuki. Rero najyanye n'undi abakiza wa mugore gusa utubizo yamaye. Ah, bikaze. Karakora benshi. Ndakubeshyira iki cyiza, ndakorera turangana. Ariko sha, ubwo ibyo bintu byose nibyo? Nibyo ariko. Yatugoye koko nk'uko ubimbwiye, yaguye amatungo aho ugereranyije. Nka turindwi. Turindwi? Uzi ko njye babaye 15 icyarimwe, ngo imwe mu minota 6 itarashira. Batubaye gute? Baratumpaye, baratuma ku munwa no ku matama, ndetse bashyira no ku gahanga. Yonyine? Urumva sha, none se mwana, utarambwiye ukuntu Kazungu yaguze imodoka akagura n'imbwa izajya iyirinda? Urumva ko nibagiye kuyagura, uzi niyo mwayikuye mu rugo. Burasa mu rugo iwanyu haba imbwa? Mbwa gusa, dufite iz'inzobe, dufite iz'ibikara, ikirenzeho dufite n'iz'imisega. Imisega? Sha, uzi ko muri abakire? Imisega, imisega, imisega. Ha, ni imisega da. Ah, abase bimeze bite? Ah, umeze muniga. Ah, bwenge bwenge, ndakwemera. Mva rero mbatera story. Baba, urabizi? Ye baba we, nta makuru ufite. Nimugoroba naraye nigira ahantu ku gasantere. Nasanze imbata irwana n'ingurube. Yesu! Kubise muntu wake. Ndababesha se? We kanicare ndabahe neza. Mwebwe nta story mufite se ahubwo ngo mube mune? Wowe nta story mufite ngo mube mune? Ntazabura se. Ngaho se. Urabizi, ajya ngo wabonye imbata igira iti. Imbata. Ajya nkubwiye imbata. Iyi ni imbata. Yarwanaga n'ingurube. Iyi imbata itera umugeri sha. Ugiye wambona rero bangiye none ndwana n'ingona. Urwana n'ingona? Wayirwanye? Uzi ko njye narwanye n'intare nkayisanga mu ishyamba iri kumwe n'inzovu? Uravuga ngo imbata. Uzi ko njye nafashe intare nkahita nyitangira umunwa? Intare gusa se ni Bwenge bwenge, wowe gabanya kumbeshya. Ndakuzi na kera warabeshyaga. Ubundi baba, wowe ubwenge yama kukubeshya ngo iki? Buriya bwenge, urabizi ngo yari ikiro cy'inyama ngo kijya ari kibisi ngo akirebunguye. Nuko yakubeshyaga. Kare kare ka, murabeshya. Njye muravuga ngo ndababeshya, muyobewe ko umunwa wanjye njye nshobora no kukumira uri muzima. Ngo intare yaguze imodoka. Ntakakwifatire. Njye ejo bundi twahuriye mu Kamenge ari gusunika inkorofani, yabuze n'igare, yabuze n'uwo aritira. Oh no. Igare, usibye nta nubwo ari ryo gusa, n'imodoka yanjye irimo iraza ubu, iri mu ndege, igeze mu kirere, iturutse muri Koreya, yateranyirijwe mu Burusiya, ndetse iri no mu ndege y'Inyakoreya. Koreya? Uraba utararenga hariya ku Kibuye ngo uzi muri Koreya, ko mu Burundi ariho hafi y'u Rwanda ho wari wahagera? Ubundi se najya mu Burundi ngiye gukora y'iki, ko njya muri Dubayi ngiye kureba imodoka nshyashya yasohotse, kugira abe ariyo ngendana n'ibishyashya? Dubayi? Nimba uzi Dubayi, bajya baciye hehe? Ubundi uva ukiva iwawe mu rugo, uragenda ikabuye, ugatega, ukagera imodoka ikagera Nyabugogo. Ikigera Nyabugogo uhita ubona imodoka ziparitse, ugahita ubona ikujyana Dubayi, ugahita urangura ibyo ushaka byose. Ibisa gute? Ubu bwenge agiye kukubeshya ngo imodoka y'inzobe ibaho. Ahubwo se n'ubundi kumva ugiye ibintu kandi aribyo n'ubundi nari ngiye kuvuga. Ese koko nawe ugiye kuvuga inzobe? Ushima. Mwana muzi ahantu mvuye. Uvuye he? Uvuye iwanyu nese handi waba wagiye ko nta kazi ugira ni he? Nushaka uvuye mu mwobo. Ibyo se biratureba byaho uvuye. Nta buriro ugira ngo uraryama ubundi waba ubutegetsi. Mva mwana njye mvuye muri tizama kandi umuntu yahaza akora byose. Mva mwana njye ngiye ikiro cy'umuceri n'ibiro 3 by'inyama kandi ibyo byose bisaba ngo nkore tize nyine ngende nsubire kuri tayi yanjye neza mwana. Ngo sheri, mbese umugabo udahawe ugiye kunyishisha imbara uraza ubikashe mu ntoki. Mva mwana, umunsi ukuntu umugore wanjye yabyibushye kubera kumuhahira neza mwana. Basigaye afite amata ye mwana, nanjye ubwanjye ndamureba nkumva numva bazamuntwara mwana. Ubwo nimubona sha nzamujyana. Ahubwo njyewe nimubona nzajya kuzana ya vewiti ya papa mutware moto nzamujyana selfie. Ariko namwe muravuga ngo mfite za magore, buriya uriya arusha uwanjye ubwiza. Niko uyu mugabo ari kubabeshya ngo kingari ibiro 3 by'inyama n'ikiro cy'umuceri. Barimo kutubwira rwose. Niko pato kutambwiye ko wanyaye kuburi kugira simba nabyanikanye n'ibya sorokari. Yarakuburira njyewe. Mama ndikumva nshonje wibuke ko naraye nariye. Genda urebe ibyo nari nakurahije ko papa watabyutse abirya. Abirya? Mama mumaze amezi angahe mudateka? Wabibonye ibintu papa waba yakoze ngo nyine yabiriye. Surprise! Ko umugore arancebeje.